sasa ninde mu by'ukuri reka twumirwe ibyo yarazi icyo gihe n'ubu nibyo nyine urumva nose mbabeshye oya ntabwo watubeshye ntabwo nababeshye kandi ukizwa ukunda ngo guceceka kuri set biterwa n'iki nikomeze weekend yawe biteye ite weekend yanjye iyo nta kazi mfitemo kwa gatandatu ndafura papa sava yigeze kuguteretaho yego nta bintu tuzabakinga turabakinga iki se bazo bigeze ahakomeye rero nubwo narabereka umutumirwa ariko ibibazo birakomeye hano noneho ni amagasa n'akasamutwe icyo tugusaba wowe udukurikira kuri papa sava shene ya Niyitegeka Graciane cyangwa Graciarias Sebo no gukanda subscribe oya ntabwo ari hano tuyikanda behave ibi bintu twarabirepeseje no gukanda subscribe ikorwa rimwe gusa inshuti zanjye mwigumya kumbwira ngo uko episode ije turakanda ikiganiro cyaza tugakanda mumbabarire kabisa ikorwa rimwe twagiye kandi intego ni 1M miliyoni imwe y'aba subscribers digidigi nawe uri hano turi kumwe se mumeze mute ibyacu mwabibonye mute mwabyakiriye mute hanyuma twongeremo iki birute ibisanzwe birusheho kuryoha hanyuma yego bakita ka runiga imbwa akazi no runiga umuhogo wanjye kugira ngo njye kuri tayi ibindi ntago ari uraho we muraho neza amakuru se ni meza umeze bon meze bon bamwita sasa sasa biva ku ijambo san cyangwa gusasa oya cyangwa Sandrine yego cyangwa se sasanura ako ubundi umuvugo wacu witwaga sa mu basaseredoti sa mu bamasera sa muri musenyeri sa comme ça si suso a sa se bigeze wumva oya shabara wontwaye oya waporodinga mbere ngiye kwa porodinga shabangu kubita ikintu cyitwa copyright international watinze mu mayira natinze mu mayira ndi kubitunganya neza amakuru ni meza urumva umeze neza meze neza by cyane the way wambaye neza murakoze cyane ariko nawe wambaye neza ninde muntu wagusize ku maso nawe ni njyewe okay. urakoze nanjye kunshima nge ntago ari nge gusa hano haba harimo witwa Young C Design Cosmos menshi ninde ugusuka nasutswe n'umukobwa witwa Karine Divine Karine wahe akorera i Nyamirambo nari ngize ngo wa Kacyiru oya byabyita penso amadrede amarasta moyenne gros bébé fetrefe ponytail ponyaya babyita penso ibiryamye yego biryamye ariko hasi bagakubita icyo bita kubukira yego ubizi twe twakoze muri salo by the way ariko neza hindukira gutya gatoya asa n'ureba hariya iryo herena ni umusaraba yego wara usengera nsengera Kicukiro muri EPR ubwo ni eglise pescopa presbyterienne bana birimo amagambo akazi presbyterienne yego di Rwanda yego ni nayiba Sonatibe niyo ngiyo nyine okay yego
sasa komusa twibwire natwibwire ntidutinze mu bintu ko abantu benshi muramuzi, ni umuntu ushaka gusenyera papa sava, ni umuntu ugira sasa ninde mu by'ukuri? sasa niwe ngiye gusobanura cyangwa Urinde, bavuze ngo urinde. Okay. Urinde mu by'ukuri. Yego, nitwa Umuhoza Sandrine, nkaba naravukiye ku Kamonyi, nkaba mfite ababyeyi bombi, gusa tukaba twaraje kuhimuka nkiri mutoya, ubu ngubu tuba Kimihurura. Papa wanjye yitwa Munyarukumbuzi Gedeon, mama wanjye akitwa Nyiraharerimana Jeannette, nkaba ndi umwana wa 5 mu bana 7. Gedeon, okay. Gedeon ku murage komera. Jeannette wo mu runana bite. Erega nababwiye ni ntabwo ari mwe mwenyine. Okay. 5 mu bana 7. Ndi uwa 5. Mu bana 7. Yego. Ubwo ni ukuvuga ngo wahetse 2 inyuma yawe. Okay. Bariho bose. Yego. Imana ishimwe. Amen. Ku Kamonyi. Yego. Mu kiryamo cy'inzovu cyangwa agacurabwenge cyangwa rugobagoba cyangwa mu by'ukuri Remera Rukoma. Remera Rukoma bose se hafi mu kiryamo cy'inzovu nyine naho navugaga. Njyaho narinze umanuka gutyo ku mpaka ugeze kuko nakamashyoza aho Nyabarongo ihurira n'Akanyaru. Urahazi? Oya ntago Ku mugina wa Jenda na Kabugondo. kumugina ndahazi. Ku muryango wa Rujindiri na Maganya na Berenadeta. Njye mama wanjye yitwa Berenadeta, kandi n'umugore umwe wa Rujindiri yitwaga Berenadeta, niyo mpamvu nkunda inanga cyane. Okay. Ntabyo usimbutse? Oya. Ntabyo nsimbutse sasa. Urubatse, ufite ababyeyi, ufite sheri? Ntago nubatse. Ababyeyi byo nabisobanuye ko bafite bombi. Yego. Urashakishwa? Oya ntago nshakishwa. Urafitwe? Yego. Inshuti zanjye mureke ibintu byo gukorakora, mureke ibintu by'amagambo. Ufitwe na papa sava? Note nitegeka Gracie, ufitwe na papa sava? Oya na papa sava nawe naramukatiye ejo bundi, ubu ntago mfite nawe. Voilà. Nizere ko musubijwe. Papa sava yankoze akantu katari keza. Icyo kibazo mubajije si icyanjye, ni icya Dodosi Hirwa. Dodosi. Witangira kuzana ibindi wisobanure, uve hano ibisobanuro bigere Rubavu. Nakibajijwe n'uwitwa Dodosi akarongo Hirwa. Dodosi rero ndamusubije. Yasubijwe. Yego. Suhuza urungano. Urungano rwanjye ndarusuhuje cyane. Nk'abande? Nk'aba Madudu nibo rungano rwanjye. Vuga 5 twumve rega, humura. Hari Madudu, oya urungano rwa general. Hari Madudu? Hari Madudu, hari Ivete, hari Rabena. Noneho n'amazina mba nyibagiwe. Ariko urungano rwanjye rwose ndarusuhuje. Abo nabo ni inshuti zawe, nabo mupingana, nabo mwiganye? Oya bari inshuti zanjye, abo twiganye bo noneho bari benshi cyane. Okay. Resavanta. Mu Kinyarwanda tugira ibihe. Hari umuhindo abatera ibishyimbo. Hari gashogoro basoroma imishogoro. Hari kuboza imiteja. Hari urugaryi basarura. Hari Gashyantare barabibye amasaka atangiye kuma. Hari itumba, imvura itava ku muryango iyo twita urunyana ntara. Yego. Hari impeshyi, izuba riba ryatangiye kuva nk'iri.
hari iki n'impeshyi irimo riba ryakaze, hagati aho ngaho hazamo imvura zitandukanye, iyo amasaka yabaga atangiye gupfundika apfundura abantu barya inopfu. Inopfu urayizi yego ni iki? ntabwo niba ndayisobanura gute ariko ibuye iri ku masaka. bimeze ite? Ntabwo mbizi neza ariko ishaka ryapfuye rigahinduka umukara ku buryo iyo ubiriye bari ibintu by'umukara ntaki, ukabona mu kanwa hose hahindutse umukara, nicyo bita inopfu. imisigati nayo? imisigati yo aba ari biriya biti byayo by'amasaka. urayiriye? yego. uvuye ujyayo? nabaga kwa mukecuru wanjye, hari igihe bayinzaniraga. bawe barayimuzaniraga? nta mpamvu yo kujya kuyicira cyangwa kunyura mu gisigati. mwari mukize? oya twari tugeze muri izo mvura, hari inka zabigunda, hari nkangabagisha, ni nyinshi. ukongera ukagaruka ukagera noneho ku Muhindo. hagati y'impeshyi n'itumba ukunda iki? ngewe rero ibihe byose ndabikunda, kubera ko izuba iyo ribaye ryinshi cyane utajya gukumbura imvura yaba nyinshi cyane ukumva ukeneye ako kazuba. rero ibyo bihe byombi ngewe ndabikunda. impeshyi kuri wowe ni iki? impeshyi ni muri cya gihe izuba riba ricanye cyane. yego. resavanta wumvise ko sasa yagusubije ati ngewe ibihe byose ndabikunda, cyane cyane ko batuye munsi y'ibiti. kameme umuntu nakubwira kimuhurura ntumve ko ari ku gasi. vuwara. ufite ubwoba? oya nta bwoba. uri kubazwa na bosi wawe? yego. warize cyangwa wisanze muri ibi bintu ari byo ushoboye huruturi? oya nabanje kwiga ndangiza segonderi. yego. wize ibiki? nize MCE, Mathematics, Economics and Computer Science. muri ayo masomo niriya wakundaga cyane? Economics. nsuje na teacher wanjye twamuhimbaga scarcity. scarcity? yego. ni ugukirira mu bigoranye. Yego. scarcity komera. wizaga nayo? Kayonza. ya Kabarondo? Kabarondo. ega turabizi wa abantu b'Ikabarondo, abantu ugakomeza hariya ugana Kibungo za Remera, ugakomeza Kabare, ukagera za Cyasemakamba, ukaharenga ukajya za Cyunuzi, ukaharenga ukajya hariya bahita ngo iki, bakumanutse ukazagera Rusumo. mumeze mute za Rukara? how are you? hanyuma hariya ukomeza ugana za Nasho, bitese mumeze neza? mumeze neza. ngo uyu umwana wizi wanyu wakundaga economics cyane? uvuze ngo waratsinzwe mu mibare? naratsinzwe pe. ntabwo ugiye kubirarira? ntabwo nabirarira. okay. computer muri iyi minsi ugerageza iki? ngerageza ntabwo nkiyikoresha cyane, n'ubundi ni nkaho ibintu mba narayikoragaho n'ubundi nkiga ari byo mba nkizi. gusa ejo bundi hari akantu namenye gatoya kuri production. yego. reka twumirwe. ibyo yari azi icyo gihe n'ubu nibyo. nyine urumva nose mbabeshye. oya ntabwo watubeshye. ntabwo nababeshye. kandi ukizwa. ukora iki mu bijyanye n'ubuhanzi? twibwire noneho mu buhanzi iminota 20 biravamo? yaba myinshi? yaba myinshi. 15. yego. ubwo ndavugamo n'urugendo rwanjye mu buhanzi byose. oya isanzure, kandi aba bantu babe bakumva bashyushye uwespira mu buhanzi bwawe. reka nkoronometere 10. mu buhanzi bwanjye rero natangiye gukina amateatre niga primaire. ku mwabyeyi babaga baje kudufatira bilete
najyaga nkina, ari umwarimu wanjye witwaga Tito niwe wakundaga kuduha imikino dukina. Byararangiye primaire nyivamo, ntangira segonderi. Ntangiye segonderi ntangira gukunda ibintu byo kwandika cyane, nkajya nandika amastori, nkabona abanyeshuri barayakunda, nkajya rimwe na rimwe nyahereza n'abarimu bakambwira ni sawa. Nkomeza no muri A level nabwo nkajya nandika, nkajya mbona abana bose bakuza kuntira ikayi tujye gusoma. Ubwo mpita numva ko igihe nsoje kwiga ngomba kuzaza nk'iyo story nanditse ndi gusoza mu wa gatandatu nkaza nkahita nkora filime. Urumva ntabwo nari nzi ngo biravayo birajyayo, niba narumvaga ari ibintu nzaza bikikora simbizi. Gusa ntabwo ariko byagenze. Nasoje kwiga mbona gukora filime nyine ni nka business, ugomba gushoramo amafaranga kandi ntayo nari mfite. Ntangira gukora akazi gasanzwe, ubwo filime mba nyishyize ku ruhande. Gusa umunsi umwe naje guhura n'inshuti yanjye yitwa Yannick, irambwira se ko nari ngiye kwitoza filime ubundi wagiye uza. Ndambwira se bibaho ibyo bintu nyine bisaba amafaranga angahe? Arambwira wowe uzaze nta kibazo ibindi uzabimenya uhageze. Ndambwira nta kibazo. Naragiye nsanga bitorezaga kwa mama Nick. None ukibona umusitari uhita uvuga none aha ngaha harahiye, nta n'ikindi kintu nkisabwa, ubu nanjye mbaye umukinnyi wemewe. Hollywood cyangwa Nollywood. Nuko pe ukibona umusitari ufana ukomeye ubona agiye kugutoza uhita uvuga ni ibi ngibi nari ntegereje. Gusa ndi umuntu ujya ugira isoni, none icyo gihe byo zari zikabije cyane. Yego. Iyo ntari kwakitinga mu buzima busanzwe. Yego. Okay. Akenshi urumva mbona wamaye action ukabona turagurika. Voilà. Yego. Byabanje kungora rero. Icyo gihe nahuriyeyo na Tanazi ariko ari mubi cyane. Yarishyana. Yaraturikaga nkavuga ndamenya gukina nk'uyu ryari. Kwa mama Nick. Mama Nick turakuramukije. Yego. Ariko ubwo mama Nick akenshi nawe yazaga dusura, ubundi twatozwaga n'umuhungu witwa Kijyambere. Ubwo ndahitoreje nza kuhava, njya timu yitwa Jeunesse Media ihita imfata naho njya kwitoza, nabo bakoreraga i Nyamirambo. Ntozwa n'uwitwaga Ibra, ni umudirector Kagabo. Ariko no kwa mama Nick sinahasezera. Urumva bamwe bakoraga kwa gatandatu abandi bagakora ku cyumweru. Hose nkajyayo kuko numvaga nshaka ubwo bumenyi cyane. Ndi muri Jeunesse ubwo ngubwo ni nabwo haje ano marushanwa ya Art Rwanda. Director wanjye wo Ibra niwe wamamagara arambwira ngo jya gukompeta, numvisha ahantu hari amarushanwa ya Art Rwanda kandi wagenda byabasaba cyane. Ndamubwira se njye nta nkunda ibintu bya competition, njye naje muri ibi bintu numva ko ari ukuza nkiga, namara kwiga nkahita mbona filime nkinamo. Ndamubwira ati wabyutse aho ngaho ukagenda ukajya kugerageza amahirwe. Hoya namamagaye ndi mu rugo. Hoya ubwo yakubwira ati wabyutsaho no kuvuga ngo wagiye wafashe umurongo. Yego. Nibwo nagiye rero baranamfata nkomeza ku karere ndatsinda, ku murenge, ku rwego rw'igihugu nza kugera finale. Ntabwo nabaye wa mbere ariko nabaye mu 10 ba mbere. Babashije no kugera amahirwe yo kujya muri incubation, tubona amasomo yisumbuyeho ku bandi batabashije kugera ayo mahirwe. Ndumva ari ibyo. Yego. Usibye Art Rwanda nta yandi marushanwa wigeze witabira waratinyaga? Yego natinyaga amarushanwa cyane kuko natinyaga na za casting, kuko kugeza nk'ubu maze kujya muri casting imwe kandi nayo narayitsinzwe pe. Usibye ibyakugwiririye uri umuswa? Oya ntabwo ndi umuswa. Icyo urumva icyo gihe nka level nari ndo ya acting nyine ntabwo nishimiye ko natsinzwe, ariko nanone ku bwanjye ntako nari nagize. Ariko ubu ngubu uhuza isoni ute no gukina?
namaze kubihuza kera ubwo nicaraga atari kera nyine ntangiye kwiga acting maze gusobanukirwa menya ko atari njyewe ndi gukina ahubwo mba ndi gukina karagiteri y'undi muntu baguhaye yego mba ngomba kuva muri njyewe nkakina wa muntu kandi nkakina ubuzima bwe uko babunyandikiye. iwanyu babyakira bate? Ni abafana. iyo wakinnye nk'indaya ruharwa iyo barabizi ko nariyo baba babona ko ari karagiteri sheri nta kintu biba bimutwaye. uburaho urudutse no muri papa savuti dumburi? Papa Sava rero ntabwo nahurudutsemo dumburi, nakubwiye ko nitorezaga kwa mama Nick, hari niba ari umusore niba ari umugabo ntabwo mbizi neza, gusa yitwa Papa Tara, yaje yagiye gukora filime arankastinga mpita njya gukinayo, nibwo nahahuriye na Manudi. Ego Manudi wo muri Papa Sava. Ego. Tuba turamenyanye arambwira se ibintu byo gukina se usanzwe ubizi? Ni ibintu usanzwe mu ndambwira nibwo ndi kubyinjiramo. Ati noneho mbonye ahantu link waza. Ndambwira ati yego. Yarabimbwiye rero ngo muri Papa Sava dukeneye umukinnyi waboneka. Nari ndi muri Ati Rwanda ndi butahe ari ku cyumweru kuko twe turi muri bootcamp. Ndambwira naboneka nta kibazo. Natashye ku cyumweru kwa mbere mu gitondo mitanza gukina muri Papa Sava. Wahasanze ute? Nahasanze neza, nasanze abantu baho ari abantu bakundana, baranganiriza, bashatse no kunyuzuramo gake, gusa barambwira baba bagira ngo mbisangemo, naho ndi mutima mubi. Bashatse kukunyuzura bate nyine tuhiye experience. Urumva hari igihe mba ndi mu nzu nzenguruka ndeba location z'ibyagenze bite? Urumva nk'umuntu ukigera ahantu bushyashya bahita batangira kukubaza nk'ibibazo, witwa nde? Ubu se nawe uri umukinnyi? Ukavuga ndi umukinnyi. Umuntu agahita aturuka ku ruhande ntibagutera ubwoba, bari kugira ngo twisangemo kuko nabaga nicaye nk'ahariya ndi njyenyine babona ntari kuganira. Ufite za soni? Ego. Ukunda ngo guceceka kuri set biterwa n'iki? Nikomeze. Komeze. Ubwo ni igisubizo. Nyine ntago ari kuvuga ngo ni kuri set gusa. Mu buzima bwanjye nyine ndi umuntu udakunda kuvuga cyane. Ni iki kigutera gutunara si ugeze muri script? Ni cya kindi nakubwiye ngo namaze gusobanukirwa ko njyewe wanyawe mba musize inyuma ngiye gukina ubuzima bw'undi muntu. Sasa. Yego. Voilà. Cyo nicyo bita acting. Umunsi wahuje ubuzima bwawe bwite nibyo ukina uzamenye yuko ushaka kuba umukinnyi ariko ntabwo bahujuje karite zose. Yego. Araho duherutse kujya nyakubahwa minisitiri umwe aravuga ati buri gihe duhura na ba Seburikoko muri butiki muri alimentation. Yego. Ariko duhura gake n'uwitwa Niyitegeka Graciane. Sibyo? Yego. Tito uramwibuka? Tito Wigeze kumuvuga? Tito navuze n'umwarimu wanjye wo muri primaire. Akora iki ubu? Ubwo ntabwo mbizi. Okay. Urashikoye uza gukura Papa Sava mu bye utangira gutwarira Mama Sava umugabo kandi Mama Sava mwariganye. Iriya scene mu buzima bwawe busanzwe wowe uyanariza ute uyifata ute? Buriya n'ubuzima bubaho n'ubundi ubusanga mu ngo z'abantu ari bya bintu bibaho cyane, ariko mbona biterwa cyane n'ingeso y'umugabo. Ariko nanone nagaruka ku ruhande rw'umugore hakaba ari ubwo atitwara neza. Ni ibintu biba bishoboka ko umuntu ashobora kuza akabatanya mu gihe hagati y'umugabo n'umugore hari ikitagenda neza kandi mutabashije no kuba mwagikemura. Ni bimwe byadutse muri iyi minsi ngo cungaho urukundo rucumbagira widumburira.
intumbero yawe mu hazaza yego. ni iyihe? Urumva nk'uko natangiye mbikubwira nakundaga kwandika, ariko naje kwiga kwandika muri Art Rwanda nsanga bya bintu nari nzi nyine ni bike cyane. Njye nzi gukora story nkandika ibintu biri aho. Hari story nari mfite, hari n'izindi mba ntekereza kuba nakwandika. Rero intumbero yanjye ni ukuba umukinnyi uri international, nkaba nabasha no kuba nakora projet zanjye. Yego. Uri gukora iki ngo bigereho? Ikintu ndi gukora kotsa akabenzi. Yego. ntabwo notsa akabenzi banyarwanda n'ukuri. Okay, nicyo uri gukora kugira ngo bigereho? Ikintu ndi gukora natangiye kongera kwiga kwandika birushijeho na acting yanjye ndi kuyitaho cyane ku buryo bw'imikinire. Yego, mu buryo bw'imikinire, kuko ntabwo nazaba uwo mukinnyi mwiza ntabiharaniye. N'izo projet ntabwo nazazikora kandi nshaka kwiyandikira ntabimenye. Ikindi rero mba ndi gushakisha nyine nayo mafaranga yo kuba nabikora. Yashakisha nkina filme barampemba nkaba nabasha gusevinga, njya nkora n'ibindi biraka, njya nkora na ibiraka. Sure? Yeah, I'm sure. Muradoda? Oya, ntabwo nzi kudoda. Ibiraka nkora n'ubundi akenshi ntabwo biba bigiye kure ya kariyeri yanjye. Hari igihe mba nabonye nk'ikiraka cyo gukina théâtre. Mu minsi ishize nari ndi no gukora dubbing. Yego, ariko hari njya nkora no mu bukwe. Hari timu yitwa Imfura Service and Protocol. Tujya tugenda ahantu mu bukwe rwose tukameza neza, twita ku babutashye. Muramamaje? Yego. Ufite amafaranga ya publicité? Muraprofisi? Okay. Imfura Protocol, Simoni, Sasa nabo mukorana. Nta kibazo iwacu. Yewe Miss Independent. Uramuzi? Ujya umwumva? Njya mwumva. Uwitwa Miss Independent 2017. Iyo abajije ibyo bibazo byose wisanze mute hano? Yego, muri Papa Sava uti Dumburi. Ntago nari namusomye, niyo mpamvu musomye. Yego. Ibintu bya sinema, ubuhanzi biroroshye ku mukobwa? Yego. Bose birohemo? Bose birohemo? Oya, ntago ari ukwirohamo. Yego, kuko ikintu cyose ugiye kujyamo uba uzi impamvu ukigiyemo. Iyo ugiye mu kintu uzi impamvu ukigiyemo ntago uba wiroshye. Ni iyihe karite wiyumvamo kurusha izindi iyo ugeze muri filime cyangwa muri ibyo byose ukora? Ni iyihe karite wiyumvamo? Ni iki nyine uvuga uti ngewe ahangaha ntago waza manu mpiga? Nubwo uri boss, uri Papa Sava, imyaka 30 ugiye kugira mu buhanza, uzabaze ni iyihe karite? Discipline. Am I in discipline? No, I'm not saying you are in discipline. Yego. Ikindi discipline nanjye ndayifite. Imyaka 30 se nari kuyimara nafite discipline. Ikindi we ariko nakuba wicaranye na boss wawe ngo yanishize. Ikindi ntabwo ndi kuvuga ko utagira discipline ntayivivu. Yego. Ikindi igihe, kubahiriza igihe. Nanjye ntabwo wansumba. Ikindi ikibazo ibintu byose ndi busange ntagusumba n'ubu. Mwese njye nica igihe. Ariko ubundi ibintu byose ubundi uransumba ntabwo yawe itangira kwisobanura. Ikindi nanone kuza kuri seti script bamaye nyifite. Ubwo narafashe mu mutwe ibintu nje gukora. Yego. Ufite capacity yo gufata mu mutwe cyane. Reka tubwire abantu ko turi kumwe na Sasa, kandi Sasa no Muhoza Sandrine
Muhoza Sandrine turi kumwe kandi nanone muri poroje yitwa twenyine, afite uburyo bwo gufata mu mutwe bworoshye cyane, noneho bujyanye ku itonde ripimye, bujyanye ku isubirajwi, isubirajambo, yitirira, ihwanisha, isanisha. Abizi ibintu by'igifaransa, ibintu bita amarime, rime mesherizami. Turi gusoza. Weekend yawe biteye ite? Weekend yanjye iyo nta kazi mfitemo, kuwa gatandatu ndafura. Hari akantu njya mbona ngo se nawe kuwa gatandatu urafura ngo cyangwa urasohoka, wese kuwa gatandatu urasohoka cyangwa urafura nkatwe twese. Nanjye ndafura nkamwe mwese. Wabona akanya ugasohoka? Yego, iyo mfite akanya cyangwa se numva ari mu igihe mutwe wanjye ari byo bintu hakeneye, ndagenda. Ku cyumweru njya gusenga mu gitondo. cyangwa nawe uramesa kaboro ko muri Longitani kavuga ati kubera iki? Urakazi? Yego, ndakazi. Yego. Kakandi kaba kari kumesa kumva indirimbo z'Imana. Oya, kandi kaba kameze gutya kakanoza ko muri Longitani ngo wanze kujya gusenga uri kumesa. Urakazi? Yego. Rero ngewe njya gusenga, nava gusenga nkaza mu rugo nkaba nakora imirimo imwe n'imwe. Yego. Papa Sava yigeze kuguteretaho? Yego. Niyitegeka Graciane yigeze kuguteretaho? Oya. Utekereza iki kuba agize imyaka nk'iyo ubona atararongora? Ni ikibazo, ntabwo ari njyewe uri kubaza, reka ndebe uwakibajije by the way. Ariko waba usubiza? Naba nanamusubiza uwo muntu. Buri muntu wese aba afite ubuzima bw'abayeho, aba afite n'ukuntu ashaka gutwara ubuzima bwe. Rero kuba yaba agize iyo myaka, wenda sindamuganiriza ngo mbimubaze, kuko akenshi ntabwo mbifata. Yego, ntabwo ari byiza kugenda winjira mu buzima bwa boss wawe. Boss ashaka no guhita kwirukana by the way. Boss aba ari kuguha akazi ukamukorera, utaha nawe aguma mu buzima bwe. Mbanze murebe batagira ngo we are faking them. Yego, ariko uwo muntu rwose amenye ko buri wese aba afite impamvu akora ikintu. Afite papa we na mama, twabisubije. Yego. Sasa shaho nasanze afite bote naturelle, ibyo biramureba. Wowe nawe usibye gusasa muri Papa Sava ahandi yasasa, ntabwo ibyo bitureba. Umubaza uti ese uretse gusasira abantu uzi gusasira amatungo? Ubwo aba yagendeye ku izina sasa. Nta hantu. Yego, nta hantu sasa bihuriye n'ibyo bintu byo gusasa. Wahira icyarira ugasasira inka? Nabasha kuzisasira, ariko kucyahira byo ntabwo. Icyarira urakizi? Yego. Igicuba? Oya. Inkongoro? Yego. Ari abasore n'abagabo bubatse ubona ab'igikundiro kuri wowe ari abahe? Ni abasore. Ni mwiza cyane, it's okay. Impeshyi n'itumba sinabikubajije? Yego. Groupe scolaire Ruremera Ruko murahazi? Yego, narayize Troncome. Uri single wagisubije? Yego. Respect, kwiye gukina kenshi. Ababaje bya biboro ko mbabuze. Niye nama wagira Papa Sava kuba atararongora? Nkuko nagusobanuriye ko ntazi impamvu, ntabwo nahita nitera ngo mugire n'inama. Bitari kuri kamera ubundi ujye umubwira ngo iki? Nta kintu njya mubwira, atabanteza nta kintu njya mubwira. Yari Papa Sava, ubu turimo turasoza. Yego, niko bimeze. Nta bintu tuzabakinga, turabakinga iki se? Icyo tubasaba rero no gukanda subscribe. Tugiye kuri miliyoni. Turi kumwe? Bye.
bayi. ugiye kunywera he? Aha ngiye gutaha mu rugo nta hantu ngiye Ukore? kunywera. iki ukora iki Ndateka. saa 10? Oya saa Okay. nijoro. Sawa. Yego.